Tujye tuganira. Hari uburenganzira bw'umugabo, hari uburenganzira bw'umugore. Niba naragusohokana ka please, nk'ubu tutarashakana, twasohotse kano kanya, nta biranega iri hagati yanjye nawe, nta mwana, nta n'undi mu family uri hagati yanjye nawe, ni njye nawe turi babiri. Kubera iki wanga kunsohokana ngo ubingurire, warangiza ugasohokana undi mugore, ukanabamo n'amafaranga arenze, ugasanga njye umpaye amafaranga yo kurya mu rugo 5000, umukobwa hariya murasohokanye umuhaye 100,000? Aho ho uwo mugabo nanjye namutera amabuye. Kuri hano ku bantu bari badukurikiye kuri Claudine Mimi, turabakunda cyane. Icyo muzadusaba turi tayari. Icyo natwe tugusaba, nyamuneka gura 3000 kuba wakigura amamega y'icyumweru cyose cyangwa se y'umwaka, ubundi ukirira show hano kuri Claudine Mimi. Azaguha show, azazana abakobwa. Kunda mugenzi wawe, umugore akunda umugabo n'umugore akunda umugabo, abana bakunda ababyeyi babo, ndetse n'abandi bantu basigaye murasabwa gukunda igihugu cyanyu kuko ari igihugu cyatubyaye. Gri po Manibo arampamagaye, ibintu biragenda bite? Ni wa wundi se? Manibo, yes, Manibo. Hari umuntu wari ugiye kuma nyine, ni noza Nyagiso yari yandangiye ikiraka muri kampani, ngo niba ishinzwe delivery, nako ishinzwe ibintu byo ngo ni surprise. Sasa bari bagiye kunkoresha, ndavuga ni nyine arambwira ngo mubaze maze making ushobora ko mfite umwanya nyine, ngo hamagara nkubaza kugira ngo numve ko nyine twaza gukora, kuko yari yampaye rendezvous ya mu masaha 8, kandi amasaha ya saa 8 ari amasaha yawe. Ibi deni ubu ngiye guhaguruka, ngiye kujyayo. Oya, ntabwo nari nagenda, ariko none ndi hano ku nganji, nimava ubwo ndahita njyayo. Ni ikintu cyuma. Yego. Genda rira behind this. Ndahagera, ndakora ibishoboka byose magere. Yego. Hari Manibu kandi nawe yarankubita senkani. Manibo nawe mu diaspora ashaka kuduha amafaranga, nawe agiye amahirwe azira rimwe, nuko si ndabigenza gute, ukabara ukuntu uri buyamanaginge noneho. Bikanga neza neza. Ibyo bintu bijya bibaho buri. Bibaho mani, Natwe bigaho. abakameramani igihe ufashe kiraka nk'icyataranu, ukaba baguhaye avance, ubwo tubona ejo haje icya 70, ukava se avance isubize. Ugasanga uwo muntu nta kintu ari kuguha, ariko ugasanga Kandi ugasanga umuntu waguhaye tarani akunda kuguha uturakatu twinshi duhoraho, ugasanga 70 yagezemo, ukavuga 70 aziye rimwe. Usanga bwanze. Yego sha. Rwaka ya jitafu. Reka muhekeya, reka muhekeya ndebe ko Tumukatira gake gake yipfuye. Ndebe Siko ko banabyibuha mani ibintu cyane kabisa. Buriya besi niba ikintu nabonye mu buzima ngiye kinshimishije, kuba uri kumwe n'umukobwa tu mudahuje, ariko urumva nyine nanjye kuvuga ngo mudahuje igitsina, numva Deni ni umukobwa nawe uri umuhungu, biba ari byiza cyane. Bose nzi impamvu. Eko ase Tubaye romantique se, agiye kuba Diane, Birajya Diane azamume n'amazi ashyushye. Ni date. Hajye turi kuri date. Ako date nabonye muyago shawa yifunze. Ubutaha uzashaka icyokere. Niko shu nawe ushaka kujya ukora nk'ibya Muyango. Akora gute? Uriya Muyango akora utuntu twiza cyane, ariko ni mwiza mahano yemeye umunsi tuzakorana menya nzacira inkondo. Kandi nawe azaguta. Azampamagara, ndabizi, ariko umunsi azampamagara ngewe imyenda yanjye ntabwo nzambara imyenda yo mu Rwanda. Uzagenda ukodeshe. Muri Amerika. Uzambaye muri Amerika. Urumva nantumira nzamara iminsi 3 narya nanywa kugira ngo nshake apeti. Kubera ko aragabura. Namanye mu nama koko kandi Muyango atumira ibyamamare we. Muyango uriciritse sabwa mwanavugana nta kintu mwanavuga. Ko atakujyana ku cyokezo jita. Gasukuza ntabwo twagikoze biri live. Cyokezo. Iyi fi ni njye wayiyokereje, gusa hari abakobwa benshi, yarajagaraye arambwira ngo tujye kwirira ku meza. Se buriya ari amafaranga nyaziriya nyama yagabuza buriya. Gasoko se ariko no mu diaspora man. Gasuku. Uriya ajya hanze muri Amerika. Yaba ari inyama gusa. Ajya hanze. Ngaho amakoko, amafi, ihene. Kabisa. Dore rero Rero urabona. na koko nawe yashatse kumwigana. Karengane kareka. Ibyo rero ibintu bikurura abakobwa, umukobwa, umuhungu akamusohokana kugura ibintu nk'ibi, ejo yakundana n'umuhungu w'umukene yagenda yamujyana muri kantine amugurira amata gusa, akayumva wa muhungu nyine ntacyo amaze. Ariko urumva nawe umukobwa umukunze ukajya ukamugumisha kuri ibi gusa, fata nk'ibisanzwe, akigereza kugira ngo wongere uzamure level. Ubundi ni uko hari ikintu mwirengagiza: abakobwa uburyo banemyemo n'uburyo bateyemo, bakunda ibitangaza. Banza uhige amafaranga, ubundi umukobwa arizana. Arizana. Nawe ujya kwirwa uvuga ngo wakoze ngo akabody, amabody se ni ibiki? Ahubwo hari ibindi bintu. Ngo za bodira ngo zikurura abakobwa, body rwose abakoze amabody Ariko ngo iyo ndabakarabye. wakoze hit barizana. Ese jeta wena abana si birirwa batamo buriya kubera hit ya mpano? Si hari ikindi bari kubarikisha hit se? Man, njyewe iyo nza kuba ndi umusambanyi ubu tuvugana, ubu mba ndi ku miti. Wowe ku miti. Abakobwa bakunda abasitari we. Oya, ariko ushobora kuba umusambanyi, uri kumva, nturware sida bitewe n'abo musambana. Oya pe, sida ega biriya bintu ni uko ari ibintu birengagiza. Ubundi sida Ntabwo ari ikintu upimisha amaso. Ntabwo wipimisha amaso. Ntabwo wakwikingira se? None se kuzi ko umukobwa iyo mukoranye sex rimwe, kabiri, utangira kumwisanzuraho? Hari n'igihe kubwa ati shuka akabora akakubwira ati tu. Ugasanga rimwe muri kingira, bwa kabiri muri kingira, bwajya nk'ubwa kane. Kuba haje n'ibinini, binini ntabwo byari. Njyewe ubundi ushaka Ibinini ntabwo byabirinda sida. Ibinini biraba birinda se? Hari ibinini unywa bituma utandura utandura sida. Ye. Wowe uri kuvuga biriya binini Ubusambanyi byo kugira ngo bwo udasama. Bwateye imbere. Uzi umuntu akoze agakingirizo amafaranga afite? Hatari. Ibyo ngibyo simbizi. Muri njyewe umukobwa duhuye rimwe rimwe, ntabwo mba asabwa kongera guhura nawe, kuko uko muhora kenshi niho hava guterana inda, niho hava kwanduzanya, niho hava n'iki n'iki. Wamugira umugore kandi nta gahunda ufite. Yigwe we ukamurongora. Mbese wajya wazana umugore nta gahunda gusa nyine niko kuri nyine utere mujya kugira ukasanga mubonanye utikingiye. Yego. Umukobwa uko muhora kenshi akwisanzuraho, birangira kubona hano hari umukatiro. Ariko nawe umwisanzura. Nyine ibyo ngibyo nyine. Ariko dore hari défaut nabonye ituma abagabo babana n'abagore mu rugo, usanga amuca inyuma. Senda. Mukaba mukundana, warangiza ukajya umusohokana, ukamubwira ko ufite amafaranga menshi, Bya ukamuha bintu bava igishoboka cyose. kwirarira. Yego. Noneho warangiza, reka tugukureho urwo rusenda. Yego chéri wanjye. Warangiza mwamara kubana, kuba iki gihe yamumenagaho kuki umukeneye. Mwamara kubana, ugasanga ubundi buri weekend mwarasohokanaga, impano zidashira. Mwamara kubana, ukoze ko icyo wari ushaka ukibonye, ntiwongere kumujyana umunsi n'umwe mu kabari. Chéri, ni ibintu bibiri mubwire nawe uri umuhungu. Uzi ukuntu bimeze se n'ubundi? Ni ukuvuga ngo uzare umunyeshuri ari kwitegura ikizami. Iyo ugitsinze, nyuma yaho ukomeza kwitwara nk'uko witwaraga uri gutegura ikizami. It's okay. Imbaraga cyawe uri gutegura ikizami niko izo ukoresha mumaze Urimo kugitsinda. Mbwira. Niyo mpamvu Ni rero ikintu wakibonye, za mbaraga wakoresha kugira ngo ukigereho ziragabanya. Niyo mpamvu rero buriya Urumva nyine. Buriya abagore ni nk'abana. Iyo bya bintu wamumenyereje utongeye kubikora, ahita abona ko utakimukunda. Oya, ntabwo ariyo mpamvu. Ahubwo abagore mwebwe muremye mu buryo bw'igitangaza, mwebwe muraduharara. None se Mwarangije mu wundi mugahita Ntabwo, oya, ntabwo ari mutujugunya, ukubaharara. mukadushyira mu ndobo. Nase nkubwire, mva nyine nkubwire, wasohokanaga buri weekend, ntisibe. Turashakanye, umaze umwaka nta munsi n'umwe urangira mu kabari. Uretse gato aho hantu. None chéri, kano kanya mu dusingo nawe uri single, sibyo? Hano ubu tuvugana, hano hantu kamera yavuyeho. Umuriro uriho. Iriho. Yego rata chérie. Ukuvuga ngo kuvuga none nimba mubanye, wenda wimusohokana buri weekend nk'uko byaba bimeze, kuko muba mufite ibintu mwitaho, mufite umuryango, kuko muragera mukabyara, mukororoka. Ariko basi none wowe kuki uba udasiba mu kabari cyangwa wasinze? Tujye tuganira. Hari uburenganzira bw'umugabo, hari uburenganzira bw'umugore. Niba naragusohokana ka please, nk'ubu tutarashakana, twasohotse kano kanya, nta biranega iri hagati yanjye nawe, nta mwana, nta n'undi mufamili uri hagati yanjye nawe, ni njye nawe turi babiri. Ni ukuvuga ngo bya bintu nzabiguha. Niyo tumaze kubyara, ni ukuvuga ngo niyo twari babiri twise tuba batatu, ejo tukabyara undi, ubwo twari batatu tubaye bane, ejo tukabyara undi, twari bane tubaye batanu. Urumva, ni ukuvuga ngo za keya ziragabanyuka burundu. Ngiye mfata 10,000 kuhahira umufuka unoza agafuka k'ibiro 25 tw'umuceri, ujya gusohokana umugore. None se kubera iki wanga kunsohokana ngo ubingurire, warangiza ugasohokana undi mugore, ukanabamo n'amafaranga arenze, ugasanga njyewe umpaye amafaranga yo kurya mu rugo 5000, umukobwa hariya murasohokanye umuhaye 100,000? Aho ho uwo mugabo nanjye namutera amabuye. Umugabo ari iki? Aba yarengereye. Erega Njye nayo naguha, siga izuba ryanjye mu rugo njya gushaka imvura. Hey! Nyine nicyo ashaka kukubwira, nyine icyo ashaka kukubwira, ubaye mugize umuryango nk'uko mugaguma mugakorera urugo, mukagira iterambere, ni byiza, nibyo bikenewe. Icyo ndi kuvuga ni ukuba utamusohokana mbere warabimumenyereje, urimo kubyumva, warangiza ahubwo ya weekend mu gihe wasohokanaga wa mukobwa, ukajya usohokana undi mukobwa kubera ko uwo wasohokanaga amaze kumushyira mu rugo, ugataha wasinze, hahandi agira ko kubwira ngo "Chérie, shaka amafaranga yo guhaha," ukagera no kumuhahira ukabyanga, ntumuhahire. Kandi biri mu nshingano zawe. Mu nshingano zawe. None kumushimisha se kumuha ibyishimo nk'umugore wawe? None se uzaba utamuhahiye, utaha umukubita, umusinda, wumva ese ibyo byishimo byo nunabikeneye umugore azabigwa, cyangwa azabigwa azi neza yuko erega Bizaba ari ibyishimo bihaha. Mwarangiza mukajya kurenganya abagore ngo ntibabitayeho, ngo ntibabashimishije. Erega umugore buriya bavuga ngo umugore ni insabye zoroshye. Kubera iki? Iyo umubwiye neza, ukamuha turiya tuntu tw'utuhenda abana, abona ko umwitayeho. Cyangwa n'uduhenda abakuru. Niwe n'uduhenda abakuru, ariko nawe iyo umwitayeho, umwereka ko umwitayeho, umukunda, ntacyo atakora. Ariko iyo umweretse ko ntacyo umaze, nawe nyine akwihorera. Kandi défaut y'abagore, uri kumva, buriya hari ibintu mukora ntimubyiteho kubireba. Umugore iyo umukoreye ikosa akabikubwira, ukamurusha uburakari, uko agukunda agerageza ikintu gituma agusaba imbabazi, akakwereka ko agusaba imbabazi, akakubwira ngo mbabarira, ntabwo nabishakaga, basi mbabarira, ndakubeshyeye, ibiki n'ibiki n'ibiki, kugira ngo mukomezanye umubano. Wowe ukayicara ukicinya icyango, ndagihamije, ukumva ko ari byiza. Kandi umugore aba abizi neza ko ari wowe ufite amakosa, ariko kubera ko umurushije amahane, ayishyizeho kugira ngo Amahoro muko aboneke. Urugo aboneke. Wowe ukagira ngo uramuhamije ibyo, aragenda akabibika ahantu, ejo ugakora irindi kosa, nabwo yagira ngo aravuze, ukamurusha amahane, aragenda akabibika ahantu. Noneho rero dore ikibazo rero abagore bikora batandukanye n'abagabo. Umugore ashobora kugutura ikintu, ashobora kugukorera ikosa, akwite nko usanga umugore urahora utazamukorera ibintu bibi, arakwihorera. Yes, akakureka ukibwira ko atabibona. Ari ubugoryi, ari ubucucu. Noneho wagitekereza ukuntu abandi hanze bamenye ko wakoze amakosa, bisaza bakahukana, kugira gutya, ukibwira ko wowe uwawe nimba atahukana cyangwa se ngo abirakare amatora umuryango, isi yose ibimenye, ari ikigoryi. Ntumenye ko baravuga ngo wese utayakanga ibimushakira ibihumbi, ntumenye ko ari kukwibikira, ukamukorera ibintu byose, ukamuca inyuma ukabimwereka akakwihorera, ibintu byose ukabikora. Ariko reka nkubwire, niba ari ikintu kibabaza, gusa umugore kumuca inyuma, ntunyurwe n'uko umuciye inyuma, ukanarenza ukamubwira ngo uriya mugore ndamukunda, ni mwiza, ntaho muhuriye, ari umugore wawe uri kubibwira, mwarasezeranye. Wakubyariye. Wakubyariye, mubyaranye kangahe? Uguhekeye akana keza sha. Mwarasezeranye, mutareshingiye, ngo witwaze ngo nuko mwishingiye, nubwo mwa mwarashingiye, ariko aba ari umugore wawe. Yes, ntabwo bikwiye ko atari umugore wawe. Ukifata ukamubwira ngo uriya mugore ndamukunda, ngo uriya mugore ndamukunda. Ngo afite amafaranga, ampa amafaranga ibintu nk'ibyo, ukabibwira umugore wawe mubana mu nzu. Ubu ni ukuvuga ngo ukibimubwira nyine icyo urumva wamuciye inyuma, uramubabaza, urengejeho n'agasuzuguro kajojoba ko kumubwira ko uwo mugore atari amuruta. Urumva umubabaje cyane. Ukumva noneho arakwihoreye. Urengejeho nuko ufata umugore, namubyitire ko ari indaya, uyizane mu rugo, ubimwereka kwihorera. Yego, arakureka akavuga ati: "Nanjye nza buretse tuzagahuza." Noneho bikaba ibyo, bikaba nk'ibintu bisanzwe nyine. Abakozi bo mu rugo baza ukajya ubatereta, akakwihora, akabona nta kibazo. Ejo iyo bimeze gutyo, agahinda agize, iyo ageze amahirwe kubona umuntu umwitaho hariya hirya, akamwereka umuntu umuha urukundo, icyambere cyo we aba yaramaze kugufata nk'igishushumbwa. Yes, atakikubara mu bantu afite. Kubara mu mugabo afite wowe. Mukomeza kumucikira musaza mu rugo. Iki cyo nicyo kintu ugomba kumenya cyo. Bagabo muri kunyumva, nimba mukora iki kintu mubana n'abagore banyu, mumenye ko nta rukundo umugore aba akigufitiye. Kandi nimba warifashe ukamubwira ngo ntumukunda, ukunda ubwo nyine waramuroze, hagara hamwe ubwo burozi wamuhaye. Ubwo nyine uba ugomba kujya kumurukisha. Kandi ikindi cya kabiri, icyo kintu cyo niba ari n'umugore kibaho, ukuntu agomba kurwana iyo ntambara, isibye gusenga Imana igahindura uwo mugabo, nta kindi kintu kindi yabikora kuri ibyo bintu biba byabaye. Dore ukuntu bigenda rero. Impamvu mbabwira ngo abagore, wenda hari abagore babaho, bibabaho cyane. Ikintu kibaho aba ari ibintu bibiri. Ni uko aba ari umuntu usenga, ujya mu rusengero, bakamubwira ngo: "Wa mugore we, Imana igiye guhindura umugabo wawe." Igiye kumuhindura. Wowe ukica ku cyiza uvuga ngo izamuhindura, izamuhindura. Ariko iyo atari umuntu umeze gutya, ikintu bitabara umugore, kereka iyo afite undi mugabo, iyo abonye umuhungu wamuteta ku ruhande, ni hahandi wumva ngo habayemo kuvuga ngo yagize umuntu bakundana ku ruhande. Umugore ashobora guca umugabo we w'inyuma kubera impamvu z'umugabo afite mu rugo. Ari umugabo ubwe wabigizemo uruhare kugira ngo Uruhare. acibwe inyuma, yego. Mbese None hakorwa iki kugira ngo umugore nace inyuma umugabo we, cyangwa umugore nace umugabo we inyuma? Ni ikihe kintu cyakorwa nyine hagati y'ibyo bintu kuri izo mpande zombi? Ikintu cyakorwa, Icyakorwa noneho. ujya ukuntu mbyumva, ni uko umugabo, nk'uko yaterese umukobwa amubwira ko amukunda, rwa rukundo agomba kurukomeza. Baba bafitanye abana, agakomeza igihe cyose, yewe uwo mugore yazanye afite amabuno, nta mabuno afite, uwo abonye arakabona arayafite, igihe cyose akajya ahora abona ko umugore we ari we muntu mwiza kurusha abandi, nta muntu wamusimbura. Nimba uwo mugore ari igikara, akabona uw'inzobe, akabona ko iyo nzu akajya ayibonamo mwese nk'iki, simbizi. Mbese ntazigere abona ko hari umugabo, hari umugore mwiza uruta umugore we. Iyo ibyo bamaze kubibona ko atamusimbura, ntiwamucika. Uri kumva? Yego. Kumva ko nimba se ufite akazi uri kure y'umuryango wawe, wikumva ko nimba uri kure Ugomba kwiyandarika. Ugomba kwiyandarika ngo kubera ko Cyangwa umugore we, niba nawe umugabo we ari kure, nawe ngo yumve ko agomba kwiyandarika ngo nuko umugabo we atari hafi, yego. Agomba kwihangana agategereza umugabo we akaza, cyangwa se umugabo agategereza umugore we, nubwo byatwara imyaka ingahe. Erega biriya birusha Niko ni ukwiyubahisha. Yes, ni ukubaha akubahisha. Imana n'umuryango wawe. Yes. Kubera ko reka nkubwire, ariko umugabo ashobora kugenda, iyo agiye wenda iyo atashye hari igihe agaruka n'ubundi ubuzima bugakomeza, ariko umugore iyo afashe icyemezo cyo guca umugore we, umugabo w'inyuma, Sha mva ngo arakubabaza kikakurenga ngo nta wanakwiyahura. nubwo aba agikunda umugabo we. Ni ukuvuga ngo iyo umugore yafashe umwanzuro akavuga ati: "Njyewe runaka Ndagiye." ndagiye," cyangwa se akavuga ati: "Nubwo nagiye," mugatandukana mu buryo buri aho ngaho buciriritse, ni ukuvuga ngo umugore we iyo akwanze ntabwo ajya asubira inyuma. Wow, nubwo yabikora bikora. Dore ikintu gituma birashoboka, ikintu gituma umugore agaruka ni uko wa mugabo azagucaho inyuma nagenda, ni uko azasanga nawe afite imico nk'iyo wa mugabo afite mu rugo. Ibyo ngibyo agasanga wenda. Nimba mwanjye ubusinzi, agasanga wa wundi ajyanye nawe n'umusinzi, Barahuza. Azavuga ati bose ni bamwe. Nasanga se nyine ikintu kiyangiye wa mugabo, iyo asanze uwahende nawe n'ubundi, nimba se mwangiye yuko atamuha ration, akabona n'uwasa nawe nta ration amuha, atavuga ati bose ni bamwe, avuga ati n'ubundi sindajya hehe. Hahandi Agatuza. Nimba yagiye no kuba baryama, akabihagarika kubera ko abona yuko ntahatandukane na wa wundi n'ubundi. Nicyo kibitera. Nimba afite na gahunda yo kugaruka, yo kugenda, bigatuma agaruka kubera ko abona ko n'ubundi ntahagenda hava. Urabona ko uriya muhungu wanjye ibintu byose abyivangavangamo. Yego. Rero niyo mpamvu mu gihe, ariko iyo ageze, erega nka kuriya muntu ashaka umukozi wo mu rugo. Umukozi wo mu rugo araza mu rugo, akitwara nabi, ukamwirukana. Iyo noneho Ukazana undi. akazana undi. Noneho hari igihe wa wundi wagiye yahageze, yabona bitari kugenda neza, ahamagara nyirabuja ati: "Se waretse nkagaruka, mbabarire amakosa yabaye," ibintu nk'ibyo. Ikintu ureba ngo ese uyu nguyu uri hano akora neza kurusha wa mukozi wari waragiye, cyangwa n'ubundi bose ni kimwe? Iyo abona akora neza kurusha wa wundi wagiye, ntabwo wa wundi amugarura, aramubwira ati ufite undi, kuko abona ko hari ikintu uyu nguyu amurusha. Ariko iyo abona yuko bose ari kimwe, none avuga ati nyine reka mpfe, uriya ni ubwo yemeye kwikosora, ubwo twari tumaranye igihe, n'ubundi reka aze. Kuko n'ahandi rero umugore yagiye akabona nta kintu wa wundi agiyeho, nta kintu arusha uwo yari afite mu rugo, Ubwo yari afite mu rugo, ntabwo agenda, aragaruka. Aravuga ati n'ubundi ntaho Byose ni mvuye, kimwe, nta ntaho naho mvuye, ntaho ngiye. ngiye. Akavuga ati rero, ariko iyo yagiye, nimba yagiye kubera ko batamuhahiraga, yamubwiraga nabi, akabona umuntu umubwira neza, reka mureke amubwire, buriya ntibazakubeshye. Umugore wa ubundi gusa nabonye ari ibintu bitatu umugore aba akeneye gusa byatuma iyo habuze kimwe, Biraba bipfuye byose. kereka iyo ari umugore wihangana. Ahantu bihangana, umugore aba agomba, ubundi mu rugo agomba kubonekamo amafaranga, Yego, cya mbere. urukundo, Yego, cya gatatu. mu buriri. Yes, ahubwo amafaranga n'urukundo byavaho, ariko ikijyanye n'uburiri cyo kubahwa na buri wese. Oya, reka nkubwire, ni ibintu bisa byuzuzanya. Ni ibintu haramutse habuzemo kimwe, Byose biba bipfuye. wa mugore ashobora kugenda akavuga ngo turakundana, mu buriri bimeze neza, ko nta mafaranga ahari, yabona umuntu umuha amafaranga, akashiduka yagiye kuyafata, akaza akahahira abana. Urimo uri kubyumva? Yego. Ushobora kuba ufite amafaranga, yabona amafaranga ahari, urukundo ruhari, ariko mu buriri bitagenda neza, agavuga ati umugabo wanjye sinamusiga, reka ngerere hano, ibyo ngo bajye kureba abapfubuzi. Impamvu bariya abagore bajya kureba abapfubuzi, ntabwo ari uko baba babanza kugera. Ariko nta kibazo, ibi bintu bya natwe turi mu byabyo hano, tujye no gusoza. Cameraman, turebere igihe gisigaye. Cameraman. Cameraman, turebere, urabona ko Gisoze. Reba igihe dusigaye. Tugeze igihe mu gihe cyacu. Kumva. Mana. Abagabo nabo bati biti biboro Umva. Bye rero, abakunzi bacu rero. Twirebere byaciye. Funga, turekera aho. Alright, ni ukuvuga ngo rero ku bari badukurikiye hano kuri Ange Claudine, turababwiye ngo Claudine Mimi. Ya Claudine Mimi, kuri hano ku bantu bari badukurikiye kuri Claudine Mimi, turabakunda cyane. Icyo muzadusaba turi tayari, icyo natwe tugusaba, nyamuneka gura 3000 kuba wakigura amamega y'icyumweru cyose cyangwa se y'umwaka, ubundi ukirira show hano kuri Claudine Mimi. Azagwa show, azazana abakobwa, azazana abahungu, azazana abakobwa, azazana abagabo, azazana abagore, mana we, na couples zaba ziri hano kuri kamera yacu kuri Claudine Mimi. Nyamuneka rero reka dusoreze hano. Nakubwira ngo kora subscribe, kora share, kora comment, ndetse n'ikindi kintu dusaba twitere kukiguha. Ebana, reka shushu, ubwo ni ukuvuga ngo ubutumwa tugeneye abantu: kunda mugenzi wawe, umugore akunda umugabo n'umugore akunda umugabo, abana bakunda ababyeyi babo, ndetse n'abandi bantu basigaye murasabwa gukunda igihugu cyanyu kuko ari igihugu cyatubyaye. Gri oh, zimya kamera.